turabasuje kandi abifurizegize nongeye kwishimira kubana namwe muri ibiganiro dusangiye ubunararibonye kandi tukarebera hamwe ibintu byose bidufasha guhindura ejo hazaza heza kurushaho. Nge ndi Mukazi Josiane, ndagushimiye wowe ukurikiye kino kiganiro. Ndizera ko aho uri hose umerewe neza, waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, aho waba uri hose ukurikira bino biganiro, ko ndabona comments zanyu, ndizera yuko mumerewe neza. Ndabashimiye rero kuba umwanya wanyu mufata wo kumva bino biganiro no gutanga comment na likes zanyu. Ndizera yuko bidufasha kugira ngo duhindure ejo hazaza heza kurushaho. Intego nimwe murayizi, ntago ihinduka. Uyu munsi tugiye kuganira iki? Nakubaza ngo tugiye kuganira iki? Tugiye kuganira ku bana bacu. Nkuko mubizi turi ababyeyi, tugiye kuganira rero ku bana bacu. Tuganire ibintu bitanu umwana yakugira ku mubyeyi we, yaba papa we, yaba mama we. Ese ibintu bitanu umwana yakugira ku mubyeyi ni ibihe? Muri iki gihe iyo urebye ubona bajya bavuga ngo abana ntiyabona ufite abana banakikanga, ariko abana nabonye uburere nibwo bugora, naho kubatwita, kubabyara, kubona icyo umuntu abagaburira, ibyo ngibyo byo birishoboka. Kubona aho biga, uretse kuvuga ngo wenda amashuri yarahenze, ariko hari n'adahenze, kandi ntabwo bibuza umuntu kuvamo icyo Imana yamuremeye kuba cyo. Njyewe niko mbyemera. Nkibaza rero yuko n'ayo mashuri yandi adahenze ntibibujije yuko hazavamo abantu bakomeye ejo cyangwa ejo bundi. Nibaza rero yuko uburere muri iki gihe nibwo tugomba kurangaza imbere y'ibindi byose. Njyewe niko ntekereza yuko umwana ufite uburere no kubaho bitamunanira, no kuba mu buzima busanzwe bitamunanira. Usanga rero kenshi uburere rwose, n'abanyarwanda babivuze neza, baravuga ngo uburere buruta ubuvuke. Ibyo ngibyo rero ni ibintu byo kwitaho muri iki gihe, tukamenya ngo se abana tubyara uburere turimo kubaha ni ubuhe. Ibyo bintu bitanu rero narebye ngasuzuma ni ibihe. Ni bitanu ngiye kuvuga muri iki kiganiro, ariko nzakora n'ikindi nacyo kivuge ibindi bitanu, kuko ni byinshi cyane. Iyo urebye usanga urugo ari ishuri. Urugo ni ryo shuri rikomeye ryo muri ubu buzima. Usanga rero dushaka kubicurika, ugasanga turashaka kugira ngo abana bacu bahabwe uburere ku ishuri, hanyuma noneho mu rugo habeho aho kuryama no kureba televiziyo gusa. Ariko ntabwo ariko bimeze. Ubundi uburere ishuri rikomeye cyane ni iryo mu rugo, ntabwo ari iryo ku ishuri. Nabo bagira uruhare rwabo, ariko iryo mu rugo ni iryo rikomeye. Ibyo bintu bitanu rero ntabatindiye ni ibihe? Umwana agomba kwigira ku mubyeyi kuba urugero rwiza. Ni twebwe ngero nziza bagomba kureberaho. Agomba kukureberaho akamenya ese mu rugo bitwara gute, ukaba urugero rwiza rw'ibyo wifuza ko umwana wawe ababyo. Niba ushaka kumutoza gusasa n'urugero, sasa abibone yuko usasa, ureke kubivuga mu magambo. Buriya ibintu byose tuvuga mu magambo bishobora guca muri ubu gutwi bigasohokera mu kundi, ariko iyo ushyira mu bikorwa biragenda bigafata ahantu. Muzabyumve, natwe turi bakuru. Iyo umuntu barimo kumubaza bati se urugero rwiza waboneye ku babyeyi bawe ni uruhe, ntashobora kubyibagirwa. Byose biba byaragiye bigafata. Amagambo rero ntabwo akora. Kwicara hariya imbere ya televiziyo ukamubwira uti twebwe kera twakoraga ibi, twakoraga n'ibi, twagendaga gutya, oya. Ariko ugomba kubikora akabibona. Niba ushaka kubatoza gukora imirimo yo mu rugo, yikore nawe. Kubera yuko hari ibintu tugomba kwigoma. Iyo turi kumwe n'abana bacu hari ibintu tugomba kwigoma, naho wumva waba utarikunze cyane, bitakurimo cyane, ariko hari abo urimo gutoza. Kandi n'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo toza umwana akiri muto inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza. Iyo urimo kumutoza rero, umutoza ukora, umutoza ubikora, nubwo utabikunze, nubwo birimo kukuvuna, nubwo unaniwe, uvuye ku kazi unaniwe, ariko noneho urabikora kugira ngo akurebereho. Uba urugero rwiza rw'abana bawe. Ni ukuvuga yuko icyo ngicyo nicyo cya mbere. Ugomba kuba urugero rwiza rw'abana bawe, bakakureberaho ibintu ubikora, atari ukubabwira ngo babikore gusa. Kuko usanga kenshi muri iki gihe n'abana baseta ibirenge kubikora, kubera yuko baba baragize ababyeyi babibabwira gusa mu magambo, ariko batigeze babibona abikora. Ariko iyo bakubonye ubikora rwose, ndakubwiza ukuri, ntabwo uvunika. Niyo atabikoze aba yumva hari ukuntu bitakozwe. Ariko ubundi iyo urimo kubivuga, ni mama nyine buriya araje abitubwire, ariko
nangiza dutume nzanira ikirahuri nzanira umweyo nzanira nsasira icyo gitanda nawe nyine yumva ko ari uko azakura kandi noneho nanakura azagira ngo niko ubuzima bumeze agire ngo ibintu byose arabikorerwa bakubone wimisera imyenda y'imbere kuko niba atakubona ubikora ntabwo bazabikora umukobwa wamenye yuko agomba gusasa akamenya ko agomba kwandurura akamenya ko agomba kuba umukobwa ariko atabonye mama wabikora ni ukuri bizagorana ni inshingano zacu rero kugira ngo abana niba utanasanzwe ubikora witoze kubikora kuko hari abantu barimo kukwigiraho hari abantu urimo kwigisha bizafasha mu minsi iri imbere kuko uko urimo kwitwara ubu ngubu nabo niko bazitwara nibagira mu zabo cyangwa se niba baba bakuze tubingire nziza rero kuba urugero rwiza rw'abana bawe icyo ngicyo ni ingenzi ni kimwe mu bintu abana bacu batwigiraho ikindi ni ugutekereza ibintu binini ni ugutekereza ibintu bigari abana bawe bakakunda gutekereza ibintu bigari wumva yuko ibintu bishoboka uri uvuga yuko nta kintu kidashoboka iyo icyo umuntu agishyizeho umuhate agakoresha ibimurimo byose kugira ngo abashe kukigeraho ibyo ngibyo byose bakumva bivuga bakumva urimo kubivuga iyo rero bakumvise urimo kubivuga utekereza ibintu binini nabo bumva yuko kubera ko wabumva papa wawe afitemo ubushobozi cyangwa mama wabo yifitemo ubushobozi baba batwemera cyane nawe yumva yuko nawe ubwo ari umwana wa kanaka nawe yatekereza ibintu binini kandi noneho yatekereza ibintu binini nk'umucyayi mubwira ngo ibyo ngibyo se nawe wabishobora oya ahubwo ukamuha imbaraga ukamubwira uti why not wifitemo imbaraga ufitemo ubushobozi muri wowe ushobora gukora ibyo ushobora no gukora ibirenze ibi ngibi nawe ukamutera imbaraga noneho waba ufite n'umwana uri ufite isoni utabasha kubivuga ukagerageza kubimukura mukavuga uti hey harya wumva wifuza kuzaba iki ibintu byose birashoboka wabishobora ushyizeho umuhate uciye muri ino nzira bisaba discipline imeze gutya bisaba kwitwara gutya bisaba ko mbese akumva yuko uri positive akumva yuko utahita uvuga ibintu byose ati cyihurire no kwa kanaka no kwa kanaka umwana wo kwa kanaka ntabwo wamubonye wabonye yuko se ibyo bintu bitashoboka mbese ngo yumve umuca intege burundu burundu oya mufashe gutekereza ibintu binini akumva utekereza ibintu binini akumva yuko utaba uri umuntu udafite mbese gahunda yo gutekereza ibintu binini ahangaha njya nseka hari blague numvise umuntu avuga ngo umwana ngo yatwarwaga na papa we ku ishuri bakagenda avuga ngo iriya nyana y'imbwa inzu yubatse ngo reba iriya nyana y'imbwa etaje yujuje noneho rero ngo umwana we kubera ukuntu yabonaga ibintu byiza dore iriya nyana y'imbwa imodoka ihuse kugura mbese umwana we akumva nyana y'imbwa niyifite inzu nziza niyifite imodoka nziza ku buryo umwana baramubajije ngo se urumva ushaka kuba iki ngo aravuga ngo nshaka kuzaba inyana y'imbwa urumva rero ugomba kumva uvuga ibintu byiza kandi utekereza ibintu binini icyo ngicyo ni ikintu cya kabiri abana bacu bagomba kutwigiraho ikindi ni ugukora cyane niba tuzi ko gukora cyane bifite ahantu biva n'umuntu bikageza ubundi niba tuzi ko gukora cyane ushobora gukora dukorera amafaranga imibereho yacu dushobora gukora dukorera ibintu bitandukanye bitwinjiriza amafaranga ariko hari n'ibindi gukora atari uko bikwinjiriza amafaranga nk'ababyeyi birirwa mu rugo ahangaha wenda ndavuga nk'ababyeyi birirwa mu rugo umubyeyi wirirwa mu rugo ntabwo bisaba kugira ngo ukore winjize amafaranga oya akazi kawe ni akazi gakomeye cyane kurera abana ni umusingi ukomeye ni imana uba ugize ni urugero nimba mufite ahandi hantu mukura ubushobozi bwo kubatunga kuba wirwana n'abana bawe ni ibintu bikomeye kuko aho ngaho niho ukwiye kuko ukabinjizamo indangagaciro ukaba za kirazira za kinyarwanda ukabigisha kwikorera ukabigisha uburyo batekereza mbese ukabasha kubuzuzamo byose wakwifuza ibyo ngibyo rero nabyo bisaba gukora cyane ariko nkatwe dukorera aho ushobora kuba ukorera amafaranga aho ushobora kuba ukorera kugira ngo ugire icyo winjiza mubashe kubaho aho ngaho bisaba nyine gukora cyane ukagira umuhati bakabona wubahiriza amasaha y'akazi bakabona wubahiriza akazi kawe ibyo wemeye ukabikora bakabona hari ibintu hari uburyo ukora bakabona ufite ubushake bakabona mbese ukunze akazi n'icyo ukora aho ngaho ni ugukora cyane. Aniranda yaravuze ngo
ntago ari ibyo ukorera umwana wawe, ahubwo n'ibyo umutoza kwikorera bizatuma atera imbere. Ntago ari ibyo ukorera umwana wawe, ahubwo n'ibyo umutoza kwikorera. Ni ukuvuga ngo gukora cyane ugomba kumuha amahirwe, nawe ni ugukora cyane ugomba nawe kumuha amahirwe agakora cyane, ukamuha ibyo agomba gukora cyane. Nimba yiga niyige rwose, nimba hari ibyo ashinzwe gukora mu rugo mureke abikore rwose, ntumubuze amahirwe yo gukora, kubera yuko ubuzima bugizwe no gukora. Uyu munsi muri kumwe, wenda ushobora kumukorera, ariko ejo ntabwo muzamuri kumwe. Muha amahirwe yo kumenya byose rero, hanyuma abashe kugira ibyo yikorera umunsi ku munsi. Icya kane kindi abana bagomba kwigira ku babyeyi babo ni ikinyabupfura. Ikinyabupfura tumenyereye yuko ubundi kigira abana, ariko abana ntabwo bashobora kukigira batangikuye ku bantu bakuru. Kandi noneho abantu bagomba kwigiraho ikinyabupfura ni ababyeyi babo. Ababyeyi babo bagomba kwigiraho ikinyabupfura, akamenya yuko umubyeyi we afite uburyo avuga. Niba usakuza uvugira hejuru uri kumwe wenda n'umugabo wawe cyangwa uri kumwe n'umugore wawe, uwo mwana azagira ngo ni uko bavuga. Ibyo ngibyo barabijyanye agira ngo ni uko bavuga. Ikinyabupfura kirimo ibintu byinshi. Ikinyabupfura kirimo ku meza. Nzakora iyindi videwo nanone yerekana ibintu dukwiye kwigisha abana bacu rwose, atari byo wenda batwigiraho, ahubwo ibyo dukwiye kubigisha. Ariko noneho bagomba kutwigiraho ikinyabupfura, bakamenya yuko kuba ufite imyaka 40 n'urugero ntabwo bikubije guhagurukira umuntu ufite imyaka 60, ntabwo bikubije gusuhuza no kubaha umuntu ukuruta, cyangwa se uretse n'umuntu ukuruta umuntu mungana. Ni ukuvuga ngo iyo turimo kuvuga ikinyabupfura, ikinyabupfura ntabwo kivuga ngo wenda uyu muntu turaziranye, uyu muntu turakundana. Oya, ikinyabupfura kivuga kubaha umuntu uwo ari we wese, umuntu uwo ari we wese utitaye icyo mwaba muziranyeho cyangwa ibyo muziranye mu bindi bitandukanye. Ibyo rero nibyo abana bacu bagomba kutubona, bakagira ikinyabupfura cyo kubaha. Koko ubona ubu ngubu ukabona nta mukuru, nta muto, nta usuhuza undi, nta udasuhuza undi. Niba bageze muri bisi umwana kwicara arumva ari uburenganzira bwe, mbese ibintu bisa nk'aho birimo kugenda bicuramo. Ariko noneho ni inshingano zacu, ababyeyi ni inshingano zacu kugira ngo tugarure icyo kinyabupfura kirimo kugenda gitakara. Twe kubirebera, twe kuvuga ngo kandi bizahera mu ngo zacu, mu ngo zacu, kuko niho abana bacu baba bari. Tukamenya ikinyabupfura, tukamenya, tukanabiganira mu rugo. Niba utabonye amahirwe yo kubikora, shyiraho umwanya wo kubiganira mu rugo. Mubiganire, uvuga uti umwana, umuntu mutoya niwe uhagurukira umuntu mukuru. Ugiye gusuhuza umuntu mukuru uramusuhuza n'amaboko abiri. Ibyo ngibyo byose ukagerageza kugenda ubiganiriza abana. Mu rugo iwacu niho abana bakwiriye kumvira umuntu avuga ngo murakoze. Watangu ikintu akumva muravuze murakoze, kandi ntago ari iby'abana gusa, bagomba kumva natwe bakuru tubivuga. Uvuga thank you, uvuga sorry, uvuga amagambo nk'ayo, bakabyumva abantu bakuru babivuga. Kuri twebwe biragoye kumva ayo magambo asohoka mu kanwa kacu, biragoye. Ariko nababwiye yuko hari ibintu tuzajya dukora ari uko tutabikunze, ahubwo ari kugira ngo abana bacu babyigireho. Hari ibintu dukora, reka nongere mbisubiremo, ari uko tutabikunze cyangwa se bitatuguye neza, ariko ari ukugira ngo abana bacu babyigireho. Ukabikora ushinyirije gutya. Hari aho bigora, I know, ariko ukabikora ushinyirije, ariko ukagira ngo umwana wabyaye ejo cyangwa ejo bundi bizakunezeze yumvise avuze ngo thank you, yumvise avuze ati sorry, yumvise avuze ati hey, welcome home daddy. Urumva ni manners dukwiye kugira ngo dufashe abana bacu gukuza muri bo, dufashe abana bacu ko batureberaho tubikora kugira ngo babibone byabaye. Kuko muzarebe ni ukuri kuvuga urabivuga yego, ariko iyo bikozwe biragenda bika sticking ahantu kurusha kubivuga gusa mu magambo. Icya gatanu navuga muri iki kiganiro ni icy'ingenzi cyane, aho navuga yuko umuryango tugomba kuwushyira imbere. Niba uri umubyeyi, niba uri umumama cyangwa uri umupapa, tugomba kwereka abana bacu yuko umuryango
ari uwa mbere kuko nasobanukiwe yuko umuryango buriya ni impano iramba iyo impano iramba rero tugomba kwihakanya nubwo ubuzima budatworoheye nubwo tugenda hirya no hino dushaka imibereho dushaka uburyo twabaho dushaka ibitunga abana bacu dushaka iki ariko tugomba kugira umwanya tugenewe umuryango nubwo hirya bitatworoheye nubwo hari ibintu bitugoye usanga ikoranabuhanga ritugoye social media Facebook Instagram Pinterest WhatsApp ibyo ngibyo byose birashaka umwanya wacu ariko umuryango tugomba kubonera umwanya ibyo bintu byose biragukura ariko akanyugezi wawe mu rugo ugomba kubikora intentionally ukabasha kuvuga uti aya masaha abiri ngiye kuyamara kuko hari abantu bandeberaho erega ubaye umuyobozi muri iyo entreprise ni ukuvuga ngo ibintu byose ukora barimo kugusoma ibintu byose urimo gukora barimo kugusoma ejo nimba ujya ukagira mu rugo ukabikubise kuri internet wirebeye ibintu byawe ejo umwana wawe nagira imyaka yo gutunga telefoni bizakugora cyane kuba wamubwira ngo telefone yihorere bizakugora pe kubera yuko ntabwo wigeze umuha urugero ariko uramutse umubwira uti iyo ufite ibintu byo gukora urabikora iyo ufite umwanya uwubyaza umusaruro ugakora ibi ugakora ibi ntiwandebaga njye sinari mfite telefone sinari mfite data ni mucyo dufatanye kugira ngo tubashe kubaka twereke ko famiye ari iya mbere ni ukuvuga ngo wiriwe hahandi ugize umugisha ugize iyo famiye hanyuma nimba ugize umugisha wo kwigira iyo famiye wihaye n'akanya rwose ibyo ngibyo abana bacu baba barimo kwireberaho nabo nibakura bazagira ngo ni ku buzima bumeze bazavuga yuko nyine ari uko nguko nta mpamvu iyo ugeze mu rugo nyine wigira muri telefone ukajya kwivuganira n'abantu hirya no hino ugasanga ni uko nguko babifashe reka famiye zacu reka imiryango yacu tuyigire iya mbere kubera yuko haba hari abantu badukeneye haba hari abantu bakeneye yuko batwigiraho haba hari abantu bakeneye yuko tubafasha gukura kandi bagakora indangagaciro nziza iyo bigeze rero kubana ho nzakora n'ibindi biganiro nzakora n'ikindi cyerekana ibindi bintu bitanu abana batwigiraho nk'ababyeyi reka dufashe u Rwanda kururerera dufashe u Rwanda rwacu kurira abana bacu ejo hazaza buzuye indangagaciro batuboneyeho indangagaciro nziza batuboneyeho uburyo twabasha kubaka neza kurushaho hanyuma babiturebereho noneho babishyire mu ndangagaciro zabo buriya rero niyo umwana akuze ukabona ntabwo abikuranye ntabwo buri kintu hari n'igihe imyaka imushuka ntabyibuke ariko njya mbona testimoni z'abantu benshi wababaza se ibingibi mwabikuye he kuba kugira kuraje ingana gutya mwabikuye ugasanga arakubwira ati ngewe mama wanjye iteka ryose urumva akongera akagarura bya bintu ntabwo biba byarapfuye gusa ahubwo hari ahantu biba byaragiye kera kose bizamufasha ndabashimiye rero ko mwakurikiye kino kiganiro nishimiye kuganira namwe topic ni topic nkunda nishimiye kuganira namwe muri kiganiro ndizera yuko kiri budufashe wowe urimo kureba kino kiganiro aka kanya nawe wenda ufite ibintu bigiye ku babyeyi bawe ndagusabye kugira ngo ushyire muri comment nabyo tubirebe tugende twibukiranya ese mwebwe mubireba nta bintu mwumva nta ndangagaciro nziza mwumva z'umwavanye ku babyeyi banyu murimo gukoresha ubu ngubu mu buzima bwanyu bwa buri munsi cyangwa murimo gukoresha mu miryango yanyu cyangwa byabafashije aho murimo gukorera hariho hose ndagusabye rero kugira ngo ubishyiremo hanyuma natwe tugende twungurana ibitekerezo dusangira kugira ngo duhindure ejo hazaza neza kurushaho ndabashimiye Imana ibarinde.